Bye, kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasura uyu munsi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza kuri wowe tubana umunsi kundi reka nshimire mwese mudukurikira ari abari mu Rwanda n'abari mu bindi bihugu bigiye bitandukanye kuri ndabashimira cyane kuba mudukurikira ni by'agaciro niyo mpamvu natwe dukomeza kubashakira inkuru nziza kandi zizewe nubwo haba hari umuntu nizibabaje ariko nyine mu buzima niyo se turimo nyine turishima tukanababara rero reka mbashimire mwese kuba hari abo mujya mugira inama ndetse muri comment mukandika inama n'ibitekerezo cyangwa se inyunganizi n'ukuri bifasha benshi n'ugiwe ni ikiganiro ukumva hari igitekerezo watanga cyangwa se hari ikindi cyifuzo watanga cyangwa se icyo wifuza kubwira abadukurikira n'ukuri ujye wandika muri comment n'ibyo bitwereka yuko ukuri iki kiganiro kandi inama mutanga n'ukuri zigira akamaro rero turi kumwe na Papa Shafi ndetse na Aria mama tutaramenye izina ry'umwana ubutahantu tubwire izina ry'umwana tuvuga mama kanaka ariko kunguki ntabwo ndamwita kagira inkuru ni wowe wita umwana se Baye naramwisese. Oya. Nose waba kwa muganga umwana atiswe atananditse nyine nange nibyo mbaza. Baye naramwise ayazamwita azajyaye. Ubwo waramwise. Ni nkandi ishoka. Papa Shafi yongera. Ntabwo uramwita kandi umwana yitwa izina ari kwa muganga bahita banamwandikisha. Ntabwo narema ari kwa muganga. Urumva uzamwita andi mazina se kandi baramwise amazina. Nshaka kumenya izina. Karireke ibyo tubireke umeze ute se ahandi nabashije kubyuka nshaka kujya kwiyogoshesha ariko byananiye urasa neza uyogoshesha ikikuru nta kibaye hari aho wenda kujya igihe hamagara se umukafero akamusanga baza no mu rugo yenda guca menshi kujya gihe niba ari senyise se yarenza bibiri ubonanye afite kwiyogoshesha ufite imbaraga kwiyogoshesha hari urugendo ufite mu bintu bikubabaje kwiyogoshesha birimo Papa Shafi ntacyo naho ndaho nyine ukuntu ubibona ariko wapi biragaragara ariko ngiye nkubonye wicaye nshima Imana biba byoroshye ko kwa kundi uburyamye ku buriri utaka mana yanjye ejo bundi noneho data we hari igihe bimpa agahenge nkagira nka mwumva ndorohewe kabisa kuko hari igihe ngira ngo nanakize ariko ugenda byanganye ugenda byanga ariya bimwe birakomera ubundi bigakunda ariko byibure iyo bituje biguha nk'iminota ukaruhuka nikeya oya mu izina rya Yesu bizagenda burundu kubera no kuba mba namaze umwanya n'igihe kinini nasinzira ndibwa iyo bituje mpita nsinzira urumva n'ubu nahumva numva ndimo guhondobera mba numva nahita nsinzira ibiki bikora iki ngo iyo bituje n'ibiki ibimurya araribwa urumva araribwa iyo bituje ibimurya ariko mvuze mu izina rya Yesu ndatekereza nubwo turwara tukirukira mu kwa muganga tukirukira muri gakondo wigize ugerageza gushaka nk'ahantu basenga bakaba bagusengera mbitekereje ubu sinzi ariko ni ukukubaza gusa ntabwo wigize ubitekereza cyangwa mwarabitekereje nawe natumye umuganga uzazana rero ntabwo nzi uwo ari we niba uzazana umunyamasengesho niba uzazana ntabwo mbizi niwe natumye umuganga ariya rero ngayo nguko ngayo Papa Shafi nguyo ndakeka hari byinshi byabaye ni ukuri ni byinshi ntabwo twajya kuvuga ngo byagenze gutya ngo ubushize
kuko byabaye byinshi ubushize nge musurwa ikiganiro twize gushiraho namusuye yarameze nabi cyane ataka amagoro atanyeganyega namushiki we yarambwiye ngo ajyagagara ujyo amaguru ajyagagara n'ubu hari ukuntu ushobora kugira gutyo ko nicaye kugira ngo mpaguke cyangwa akaguru nkarambure no kubanza kugatereta kuko aragenda akamera nk'ajemo ibinya neza niba amaze umwanya nicaye gutya kugira ngo mpaguruke cyangwa ndambure akaguru gasaba gutereta buke buke ariko n'ibindi ariko ubu uko biri ndumva ariya urabibona ute ahubwo ndabona niba ari uko yicaye ari nk'umuntu uko muheruka byari biteye ubwoba urumva aragira ati bijya bimfata bijya binanjye kure ubu byamurekuye ubwo ka kanya turi kuvugana hari ubwo uri kuribwa byamuhaye agahenge cyangwa ushatse guhaguruka uhagurutse nibwo ubabara ariko ubu nicaye gutya uko nyine nta kunyeganyega ni ukuguru ko rero bikomeye ubwo no kuguma mbese ukomeze no kuguma ukomeze utavaho ubwo urahaguruka ugiye kuryama nanjye mberutse guhura na mushiki wawe ntabwo yabikubwiye se sibara kubimubwira babana ikintu bamuntumyeho ku gutuma yiteze gusa mushiki wawe turahurumva ari intambara ni twebwe twatumye urwara ibintu nk'ibyo umva ntabwo tuba duhuza muri make urumva nawe ubushize arabimubwiye njye nabaye ikiganiro nyine mushiki wawe ntiduhuza abagore babaye abagore yewe uburwayi ntibukira uburwayi bwabaye uburozi njye nabaye ikiganiro nyine bwabaye uburozi ntibukira uburwayi imitungo abagore babaye abagore nabo bari imitungo kubizi neza umutungo wawe nawe narariye n'uwe ntiyashize kumburanya oya ndi kukubaza nk'uko mushiki ahagara wasanga hari waramubwiye ko hari icyo sindi kukuburanya ahubwo nka mushiki wawe niba waricaye ukamuganiriza ko hari ibyo aba nariye icyo nashaka kukubaza ko mushiki wawe bivuga nk'umuntu wari ubihagazeho imitungo iribuka nyine we yayobewe ahantu yagiye akavuga ati iyo mitungo yabivuga avuga nko arahagaze akumva ko njyewe yenda natwaye nk'izo zingahe cyangwa natwaye miliyoni zingahe noneho ndajya nkwibarize wowe ubizi neza uzi umubano wanjye nawe ukaba ubizi neza kuko nabo twise nkabyara ku mutungo wawe nariho nk'umutungo ungana iki ko n'ikigoma metsemo aka kanya nta ruhare wigeze ugira ngo yangwake kumwe nicyo cyari kikuzanye si cyo cyanzanye ahubwo nuko mushikemba numva nyine abari hejuru ibya mushiki wanjye mukajya mubiganira hirya ariko ntimubinzaneho hano niba mushiki wanjye arakubwiye ndagutumye na mushiki amubwirije ko rero mu mitungo ya mugihombo wagize nicyo cyari kikuzanye si cyo cyanzanye icyo wazanywe ni iki kuko na mbere hose nza ntabwo aribyo byari binzanye ni impuhwe za kibyeze uko nguye kiyo nta kindi wenda gatoya muciye mu ijambo ni ukuvuga ngo ubushize yaganiriye na mushiki wawe nyine urumva mushiki wawe nawe kubivuga ni agahinda bafite ntabwo ako gahinda nakwiye kukantura njyewe ntabwo ari uko gutura abayibaza kubera iki bintu mba munkorera mwumva bimfashe iki dukoze iki ansesereza dukoze iki erega burya ntukagume mu rugo rwawe wigunze gutyo tuba turi no kuganiriza bitewe n'ubuzima yarabayemo iyo umubwiye ijambo nk'iryo wumva musesereza ariko nanone ariko ntabwo umuntu abazanye no kugushinyagurira wongeye kuzana mushiki wanjye ntabwo nzanywe n'agashinyo no kugushinyagurira niyo waba warariyeho n'abingahe nyine ubwo wariyeho ariko ntabwo byaba intandaro y'uko ngenga imitungo nayigizemo uruhare kugira ngo itezwe cyamuntu ari hombe aragira ati niba warariye n'igihombo warariye nanjye ubwo ndi mu batumye bitezwa cyamunara
ndi mu batumye imitungo yatezwa cyamunara murambabaza murambabaza uya wibabara urumva ibyo birababaje murambabaza nibabaje nibyinshi urumva murambabaza kabisa nase nk'uyu uyu niwe nari nsigaranye mu buzima niwe numva ku mutima wanjye urimo gutekereza ninagiraga gute umva ku mutima wari kugutekereza oya mushiki we nawe akabije kunkoroka amubwira ibintu biryamga amarozi urwaye amarozi n'abagore bakuroze ariko ntiyavuze uwo ari we ntiyamuvuze ariko mwaba bagore nanjye ntiyavuze uwo ari we ariko nanjye mwaba bagore reka ngomba kuvuga nanjye mwo urimo ariko ntiyavuze izina ntiyavuze izina ese urishobora ko warozwe ntuko bihakana birashoboka nabyo birashoboka ko bwa ari uburozi cyangwa atari uburozi urumva urumva twashakaga kugira ngo tumenye ko ari uburozi nicyo turi kugira ngo tumenye nicyo kibazo kirimo dushaka kumenya niba ari byo kandi nta ndwara itanakira birashoboka ubwo bwabagoye ariko mushicyo yikicara ngavuge ngo abagore urumva nawe imitungo uburwayi bwe tubura inyuma sibyo uburwayi tubura inyuma byanakorwa ibyo byanaribwa n'abandi ngombwa na okay. Na mu miryango bwo. Ugana wagenze ishe nawe na bese. Ese wantu undi wiyize? Harahandi wagenze tutangira. Urahazi. Urusa mwiniki. Gene nje kugusura. Eh. Harundi rwango. Mwa mukazi wawe ari he? Murahuye hanze. Twahuye na musoje. Eh. Gende urebe inyuma y'urugi hariya. Urumva. Niba bishoboka kandi ukawumva. Nuye ntacyo mbi. Nuje kunsura, ntabwo ari wowe ndabwira uyu ngoyi. Sibyo. Fatishirize ibora byose ukiri hagacyaye. Sibyo. Za nyinshi. Icyari ko mushikiwe ese ntacyo. Mushikiwe ntacyo nateguye ese. Arateguye ibyo wazanye. Ushaka, urumva ushaka icyayi? Urabura kuvuga ibiryo bakagutekera ukarya. Icyayi se ni ibiryo? Kubona ugomye. Nyine ibiryo. Urarya se ubasha kurya? Ubasha kurya? Ko byibura niba urwaye amaguru, byibura kurya byishoboka. Ariko nubwo arwaye urabona ko umubiri acyawufite. Mvugiraho. Urwara ntago. Mvugiraho. Ntago umubiri uhita ugenda. Ntago ari kukuvugira. Nani nuka mvugira kumubiri. Nawe je wumva ushobora kurwara tukagusura. Mvugiraho. Umubiri ndabizi nanjye ndabambaye. None se kuri kumuvugira aho wambaye. Ntagaru kumuvugiraho. Ariko bitewe n'igihe amaze arwaye, urabona ko atigize ashiramo ngo abeshi ashiramo nk'umuntu. Urashaka kuzambona napfuye, urashaka kuzambona. Ntitekereza nabi. Gupfa bye kuko sinatekereza kuko ndabaye. Aba bagore rero hari. Nawe kuko ubuzima twabanyemo kweri. Ikosa rimwe ry'amezi abiri cyangwa atatu. Abiri? Amezi icyenda n'ubu. Kabiri? Nyumvira he ngamezi abiri. Nyina aravara ayo mwamaze muzira. Ayo mwamaze muzira. Ntabwo ariyo twamenyanyemo. Ke. Ni amezi abiri y'iki? Ni ukuri uyu mugore asubiza agatima impembero agatekereza ubuzima twabanyemo. Ese kavuga ko mwabanyemo icyumweru kimwe ukamuvuga igihe kimwe. Ariko niyo waba ari umunsi umwe. Ushobora kubana n'umuntu umunsi umwe akaruta uwo mubana imyaka ingahe. Nawe uyu ari ushatse wasubiza ibitekerezo inyuma ugatekereza ubuzima bwanjye nawe. Iyo nabisubiza inyuma ubundi njye nta ndwara ntibuze kukureba ariko. Niba ukundeba rero ntukaze usesereza ujye ufata icyemezo kimwe aba aricyo kikuzana niba ari ukunyitaho niba ari ukumfasha. Ushize narakwinginze uze mu rugo urananira. Oya nagira ubuntu mushiki wawe nakwinginze unzanire umwana waranze. Umwana we umwana ariko sore umwana ukirwaye banzukire. Ko byibuze na mu nzu mesi shire. Ni habasha no kumutera. Gukira no gukira no kira basa mama. Kandi uzakira. Gomba no gukira. Yo kugira ngo bazane umwana utari bumuterure, bazane umwana utari bumurebe. Bazane nawe ubwe nta byishimo yifitiye. Tushipa dupira kase nakubwira. Uduki? Funze. Kwikoza umwana. Se washimishwa no kumbonye naracupiye ntabwo uzi neza ukuntu nari meze. Ngo bafunze ndafunga funga iki? Ni ukuntu nari meze mbere se? Nshya
Nihura nago nari mfite imisatsi kwa kumva ngo meze neza mfite direde umva mfite fresheri. Sha no mwana nago nzukuna. Kangu maze sinari mfite fresheri. Ngo murasa nkino. Nuko nari meze se. Nago. Ariko meze neza. Narabaye mwa DPR nari we ni wareba. Kubera gusuka se. Kubera gasatsi nana se umusatsi mutunze kuko arone shye. Ndere warafite direde da. Cyane. Ubizi se. Nise kuzikoraho n'ubukene. N'ubukene. Sa tungu musatsi cyane nya. Eh. Uno ni uhirimbye none uko kamera nti. Yesero yibizirikana. Urumva? Ko amushirishije direde. Nase ni wowe wabishirishagaho. Erigahari wasanze n'ubundi mu buzima bwanje nari meze neza. Ntabwo wasanze meze nabe ngo mbwire ngwenda ngo ne wamagavugisho uri wenda. Mu kuvugishije kuri ari. Wenda tuvuge pe. Ibyo uvuga nibyo wenda ntabigoma yaguze. Mu gihe mwamaranye nta kintu kizana kimwigeze gukorera. Ariko niba nkubwira umuntu twamenyanye mu mezi abiri mu kwezi kwa gutyo izo kaza narazibona nizo natahe nga nawe zibare aragiye ati izo zirahagije niba no ari no kunsukisha ubwo se bare kwansukishije nkari amezi ubwo ni mu kwezi amezi abiri se umuntu nibura ibisuka umuntu imana amezi abiri wabivanze wazanye n'ibintu byo gutwita kandi mu byo twari twapanze nako byari birimo wazanye n'ibintu byo gutwita nese bibaye nk'ibitunguranye bikaba bivuze ko akihakana umuntu akamuterera iyo ngaka ukamwirengagiza nese ni wabizanye gutwita ntabwo ari njye wabizanye hari igihe bizu ta ninde ntabwo ari njye wabigize mu ruhara ariko ikintu hari igihe biba ngombwa ko kikaba nyine ninde wari ukwiye kukihangana nawe wabigize mu ruhara ninde se nese niyo twise mutabonanye ibyo iyo umuntu atwise bityo numva papasha fini Nese naragenda yirenga. Nabo amurenganya ibyo byabaye nyine mfata umwanzuro mwemwe. Nyine byarabaye n'umwanzuro twafashe. Kandi si nikosa kuko havemo. Eh, na munzanire. Na munze kuba mufite. Isura mwemera none. Aga ntabwo ndemera neza kuri sere yuko mwana wawe. Biragarutse. Ah, natangiye. Nese, n'ubu umuntu yagukora iki kugira ngo agufashe basi? Ni iki kimuna ashaka gukorera kugu? Gukanda ibirenge se amazi ashyushye ni igice umuntu ashaka gukorera bigasa n'ibyoro harya mushushye aho yitwande mushushye waho ntamuze neza tutamubajije heruka yambwira ko narayibagiye maze nena nayibagiye mwongera guhura uzamubwira azayakubwira ni igice umuntu yagufasha mu gihe kuribwa kimwe ibintu byose barabikoze bigasa n'ibigabanyutse cyangwa se koroha hari imiti banzaniye ewa nabwo nayisigaho bikarushaho gusara imiti ya kinyarwanda se mwagiye mu kinyarwanda wagiye no mu kinyarwanda imiti banzaniye banguriye muri babandi bacuruza n'abagorozi si ntabwo nzi uko bitwa nyine ni ya kinyarwanda simbizi ntabwo nzi uko bitwa ni ibiti bivugutana eh simbizi rero niba ari abo ngabo niba ntabwo nzi uko bitwa ariko bila iyo bisizeho nibwo bikubye yagira sala ngo ntagarinde wabinzana na kambeshya ngo ngo birimo biravamo ariko wapi hari giye baguha n'imiti bakaguha imiti itari hari giye baguha umuti utari uri kukuvura bakaguha umuti udakwiye n'icyo rega iyo giye mu kinyarwanda buri wese yakwahira n'umuntu ujya gukira gute ese umuravumba w'umushaka akakuzana abamenyi wari wo nubwo yaba inturo se ntabwo wabimenye ahubwo mu kinyarwanda ngo zabona umuntu kuvuga bya nyina ushakire uwo muvuzi urumva twabuze amafaranga yasambuye mu cyaro bimeze ariko niyo mwamuzana tukavugana afite isambu twavuga umva kandi mitima yabiba yarambwiye afite isambu ngo nandi mitima yabiba ibi mwagiye bireka uko jumanu kansetse mu bibazo you know abuze ke wagiye bireka isambu yura yumvise ngo nandi mitima yanyu iba mu masambu cha mwana mwishye No nyine nuko yishye ariko ubu naramutwara byanya ne yabiyogira imwe ndarikeneye nga ukeneye iyo umuntu ameze nawe ne byabiyogira imwe ako mumva ko ajya papa w'umwana aryamuta nta samba afite rero nane mvisha uvuga ibintu byanjye ni samba ne mama mbaye eh yigize kutubwira ngo afite isambu ngo mu cyari wabo yaguze yatwa yagurisha akivuza ariko mushiki we yarebashije aravuga ngo ntayo ngurabeshye Nakuze ngo ntayo yabajije abantu wanyu se nta masezerano ayo ubugure bwiye sambo ari bya masambo rugihoreye uwo nshakira umuganga aza ndebe maze bigende bitse ka muganga aramukora ya ntago umuganga yabura mu kinyarwanda kamenye ntago yabura ahubwo abaganga bara hari no mu cyaro nitwabaye ntabwo uwo munshakire ari ikibazo munshakire ikibazo mfite umuganga yaboneka ariko se
araboneka muvugane ntamafaranga ikintu nayo ntavu ine natekereje ejo buzo ni navuze ati wakonje ukegama wakonje ukegama kunanirwa kabisa ngira wegame ambwira ati iwacu ni ngingenyine ugusa n'umushyigiki yabandi batereye iyo ara dusanga hakuye kubaho ikintu cy'inama inama y'umuryango simvuzi wanyu kuko nyine bidakunda inama y'umuryango harimo abana ufite abana abasore n'inkumi na abana bawe nabo mwabyaranye ni inshuti mwakoranye akubanza hari abana yena ese papa shefi nabo ntabwo mwakoranye n'umwana uravu kwibeta ngo fata telefone guhamagara hari hari mbere nyine mubaze mbere yo gutwita hari umutima mubi wari warigeze umbonaho si ibibazo byatangira kubuke byose bikubana narabonye nase gutwita cyari ikibazo kutabande ngo bineguze se ko kubyara byari ikibazo wowe akubwira ati ntana ntabyo yigeze ambwira ambwira ati nuko duhuye tugakundana ikintu mwisabire nasoze mikino ikintu mwisabire reka mwisabire ikintu kimwe icyo kineza kukinza akubwira ati ikintu kimwe reka mwisabire ikintu kimwe urumva kimwe umfasha sibyo harya rero cyatandi wari utuye mbere atura gutanarimutse arimutse ahantu ahantu n'ikese birashoboka ko byibuze twaba turi kumwe no mu gihe n'umuganga wenda akaba ariho yansa ntago bishoboka ahantu mba ni mu gashambure te k'imfungana byo ntago bishoboka ya ntacyo ariko n'umuganga ukajya hanze gute urangira ngo wimuke hano ugende mu baniwe waryamaze uno mugore yakubwiye ko duhaye piriyafe numvise ubihakana ngira ngo sibyo kubangaga kandi tubwira ngira ngo ntago ari ibyo aribyo ariko ntago ari ngombwa kubivuga ariko ibintu byose ntago ari ngombwa kuvugwa sibyo bikunze rero ntabwo ndi nk'abantu mwasangiraga kacupa uwo twasangiraga wa mbere uwo twasangiye wa mbere ni wowe nawe igaragaza nk'umuntu twasangiye nta n'umugabo mwasangiye se n'abagore gusa nawe uzababona n'umuntu twasangiye mukorana abantu mwakoranye iyo uzabazagiye urumva urumva keza maze guha n'ibi bibazo abantu bose nabiciyeho abantu bose mbahisha ahantu mba pe urumva ngira ngo uri mu bantu ba mbere babashije n'abana nta nubwo nta urantangiraho ari kubona ni nabahaye ariko ariko nta urangiraho ari abagore urabizi kubona kubwiye ushakira n'uyu nguyu niwe ni mwe mwa mbere mwabashije kuhagera hakurikira buriya mushiki wanjye nta muntu rero ntabwo nenze ko ngo bizakomera ngo bigere aha ngaha nari mfite ibibazo by'ubuzima busanzwe bwo kubaho urabona ahantu mba nawe wahabonye wahitegereje ubushize narahagutembereje iyi nzu wayibonye urumva nayo barimo kuyinsohoramo urumva none rero ibintu byose munaga ari ngombwa hari abandi bagizemo uruhare wakubaza igihe maze muri iyi nzu njyanye mbayeho hari abandi babigira mu ruhare niba ubonye igihumbi niba ikiro igihumbi wohereje gusa nyine nk'uko umutima wa kimuntu ukuzamo ukonyereza igihumbi cyangwa akonyereza 500 hari abandi bashobora kuyarenza hari ushobora kunzanira ibihiye hari ushobora ntago nagombye kuba nkiriho ni Imana iri gukora ubwo rero nawe bishkunze aho kugira ngo bazanze ariko ntago bizashoboka wowe na bazakujugunya ngo ntibizashoboka kubivuga mu mpaho byishimiye niba aribyo bigushimishije urabura gutanga gutishimiye ariko byizizaho nkaha niba aribyo bigushimishije
niba ari byo gushimishije ushobora kuzabibona cyangwa ntuzabibone ukazabitegereza ntuzabibone niba ntabwo nzi ko byabaho shandana niwe kabisa kana gonanze ko nk'ibi byabaho byuko byamucanga bikanyuka dushira akamatera muri oya aya uburyamye aya namwe uburyamye nyine yandananiwe none se kurananirwe urananiwe kwicana reka dushira akamatera uburyamye uburyamye umugore mwitekerezaho mwige ku buryo n'ibyo nshobora kuva hano uranirukanye se ubushora ku bwa se ikintu cyose kiri gusaba amafaranga keza umva mugire igira hano mugire ikintu nimuze kumvira asa kwinjira umugore akasamenya ahantu ataha byaba bihagije gusa byonyine ngo yabaga yarahimwe kuzingure ku nyungu nzakunekera nzakubwire nzakubwira ngo ngiye kujya kuri ako kazi ko kubimenya nzakubwira uko bimeze iki none none kindi nshakubwira mu gusenga no gushaka umuganga tunasenga kugira ngo tubone amafaranga kuko ibintu byose biri gusaba amafaranga ariko ubushize nakubajije akana ntiwansubize waya waransubije kaka nakubajije ubushize nkabaza ngo harahamwe se amafaranga wahise umbwira icyo kibanza papa shafi turi gushakisha amafaranga n'impamvu nakubwiye ngo turashaka gukora inama y'umuryango ariko nawe niba hari aho yaba afite nabinga hasi yashyize cyangwa n'akantu runaka cyangwa agakonte wiwabo n'akantu yaba yarizigamye asa neduhereho erega niyo wari ufite inshuti niba hari umuntu wigeze kugira neza uramuhamagara uti ko narwaye ko kiriya gihe nagufashe nanjye wamfashije iyo tugeze hano papa shafi iyo byageze kuri uru rwego ibyo kukwihagararaho kuvuga ngo nari umugabo ngo banseka oya urahamagara ukamubwira ati muvandimwe byangendekeye gutya mfashe ngo arihishe cyangwa se arihishe urihishe urwaye kandi ujya gukira indwara yata ntugahishe uburwayi kubera ko uburwayi bwawe bukeneye amafaranga ushobora guhamagara umuntu ukamubwira uti wamfashije ukaba ibihumbi 10 undi umwe akaba 5 urumva mu bantu bawe nyine uvuze nduka nka 2 amafaranga aragwira yaba 20 ukavuga uti dore mfite aya ngezeho nk'umugabo kwiye ta none se yabeho naho ubona hano hanze bimeze nabi oya iyo umuntu arwaye ntabigira ibanga reka nsoze papa shafi nkureke arigira ijambo bwira papa shafi kintu wumva wamubwira rwose kikuri ku mutima ijambo na mugore mutoya rwose ntabwo uburwayi bwe ndishimiye hari igihe ambwira ngo nje kumukina ku mubyimba nje kumwishima hejuru siko biri aka kanya sinakabaye ngiye mvugana nawe mvugana nawe kubera umwana wari ubizi ngiye mvugana nawe kubera umwana nta kiri gituma kiduhuza umwana kubata nta mwana twigize tugirana nta nubwo nakabaye nkimutekereza habe cyumvira ko nta rwango mufitiye yumve ko ndi mama w'umwana we nubwo nyine yagiye abyara impande n'impande ariko nanjye ndamuheke nawe uramuheke hari ikintu wumva warenzaho kuri twaganiriye cyangwa wabwira umuntu uwo ari we wese sinabwira nuko imana nimfasha nkoroherwa nzahinduka nzagumya kuba uyu uwo narindiwe kandi ndashimira abantu bose bagira uruhare umva ubwo aribwo bwose abambahaye hafi n'abamba hafi n'ubu burwayi n'iryo jambo niryo urakoze cyane reka dusoreze hano ikiganiro twari twamusuye ariko nyine n'ubundi biracyari kwa kundi ariko bizakemuka kubera Imana iyo umuntu arwaye iteka wizera ko ugomba gukira kandi Imana niyo ikiza byose birashoboka buriya nta ndwara itajya kwa muganga indwara yose irakira rero twizeye ko azakira kandi vuba tuzabifasha twese tuzabigiramo uruhare ari mwe mudukurikiye mwabigiramo uruhare ari umuntu wese umaze yabigiramo uruhare twese ndetse n'Imana ikabigiramo uruhare ikaduha hafi akazakira turabyizere kadusoreze hano dusoma ikiganiro cy'ubutaha.